ukayabona. Ngiye kukwereka step by step uburyo uzajya wohereza amafaranga ku buntu kandi akagera kuri konti yawe ku buntu, kuko muramenyereye uko wenda wajya gohereza amafaranga inote y'igihumbi bakagukata amafaranga 20 yo kohereza, waba udafite 20 yo kohereza ku yindi nimero bikaba bitakunda. Wakoreza amafaranga 50 bakagukata 25 yo kohereza. Ariko umunsi ndagira ngo nkwereke yuko uzajya wohereza amafaranga guhera ku giceri cya rimwe kugera kuri miliyoni. Ayo mafaranga yose uyohereze ku buntu nta muntu n'umwe ugukase. Amahoro y'Imana kuri ukurikiye ino chaîne ya Tuso the Baba. Uyu munsi wa none nongeye kugaruka ngira ngo nkwereke uburyo ugiye kuba wakoresha wohereza amafaranga ku buntu bitagombereye kode. Murabizi neza yuko twajyaga dukora waba ugiye kohereza amafaranga mugenzi wawe bikagusaba ko wenda ubanza kuvuga ngo mufite agakode, ariko ndagira ngo uyu munsi wa none ibyo by'agakode tubice. Ndagira ngo uyu munsi wa none twohereza amafaranga ava kuri konte imwe ajya ku yindi konte ku buntu, uyakure kuri telefone yawe uyashyire kuri banke ku buntu, uyakure kuri banke uyazane kuri telefone yawe ku buntu, nta kintu na kimwe wagukase, nta byo kuvuga ngo mufite kode cyangwa se nkeneye agakode kugira ngo mbe nakora izi transaction. Murabizi yuko wajyaga wenda witegera nk'umumotari, waba uteze nk'umumotari mwavuganye nka 800 mwagera iyo mugiye akahita akubwira ati mugenzi ntabwo mfite yo kugarura. Ariko uyu munsi wa none ndagira ngo noneho mpite nkwereka uburyo ibyo bintu biri burangire. Nta muntu n'umwe ugomba kugutwara igiceri cyawe, amafaranga yose ugomba kuzajya wongera ukayabona. Ngiye kukwereka step by step uburyo uzajya wohereza amafaranga ku buntu kandi akagera kuri konti yawe ku buntu, kuko muramenyereye uko wenda wajya gohereza amafaranga inote y'igihumbi bakagukata amafaranga 20 yo kohereza, waba udafite 20 yo kohereza ku yindi nimero bikaba bitakunda. Wakoreza amafaranga 50 bakagukata 25 yo kohereza. Ariko umunsi ndagira ngo nkwereke yuko uzajya wohereza amafaranga guhera ku giceri cya rimwe kugera kuri miliyoni. Ayo mafaranga yose uyohereze ku buntu nta muntu n'umwe ugukase, nta kibazo na kimwe kigibayeho. Amafaranga ngiye nkohereje akugereho uko twayavuganye. Niba ari amafaranga 60 bikugereho uko twabivuganye, nakubwiye ngo harimo ayo gukata. Let's go, tugiye kuba twatangira muri video. Banza ukore subscribe, ubundi asigaye ukore no kunzogera, nurangiza uje muri comment wandikamo ikibazo cyose waba ufite ku ikoranabuhanga, asigaye nze musobanurire kuko comment z'abantu bose ndazisoma. Let's go, reka dutangire. Noneho uri buze uhita ukandamo akanyenyeri 182 akanyenyeri ushyireho rimwe, nurangiza gushyiraho rimwe asigaye